Mwiza we, ye mwiza we, eh. Yewe, ubundi mba natanze ikozo, mwana wanjye amaze kuminuza. Ubwo ngubwo ngenda asanga abana atetse. Umeze gute, Kagahirima? Ahirima mu nyuma mwiza. Wowe uratukana na siko wangegera. Papa, nawe rero kandi nawe ufite ikibazo. Ikibazo se waragiteke waza. Cyo gutaha uruburuguzo rukumbagira. Jewe gicucu wayabonye ndikumwe izihe nzoga konendagere gosha? Wareka kunya. Ukimeze nk'igicucu ga nyina. Wagiye kuryama ukareka kunyabiraho. Yakuryama se wangegera, wenda ryama natari naja. Kajya umuriro. Ariko ubundi igihe nakubwiriye ngo ukondora aho hantu byagenze gute? Wese uyuza kuhakondora urugu ese iyo urukuza urukunza kuriza ubwo uri kunyabiraho ibi, ubwo reba igenda kondore uvuye wasenze. Ejo te mwana wa mama. Ese ubundi kankubaje. Ahubwo se wanyera nijana ukajya kwidodeshereza ko. Endagereyo mirenge wagira ngo niya serumbogo se ubundi koko ndi kuri igicucu nga nyoko, wowe niko wabaye. Nyine wowe babwire ma abo bakristo, babwire bihute nyine baza nanjye, ariko bumva ko nibagiwe akabibiriya se hari ako waba ufite. Nibwo biroroshe ni urucabana, reka nze tubasengere, dore abakristo bubu nabo bigize intuza, ariko reka nze tubasengere ngende ngewe pasiteri ndaje, bandegereze, babwire bandegereze. Nyine niko biba bigomba kugenda. Sawa, noneho reka ndumva ndaje tubasengere, utarakizwa guno munsi ndagundi munsi azakizwa. Bavira mu Kandi umva nkubwire rero, inzu se warayubatse wakagwa mu mvira mu nzira nikondora. Korindagere sabwa ko ndi kubona nanone ino nzu iri kunyerera. Numva se mu kanya ugenda hariya kwa Marisherine, umubwire aguhereje amashupageti, uragamenyaga? Spaghetti si papa n'amata. Ntabindi by'ibiyokayokayoka by'amakaroni. Biriya duheruka kujya kubonana. Ubwo ejo bundi kwa gatatu ntabwo tugiye kubiteka ugu munsi. Nareba ubwo. Kwa gatatu hari umuntu uzaja kunsura. Bagenda umubwira yaguhereje. None se wamereza amafaranga ngajya Ndakubwira iki? Mereza amafaranga njye kuyazana. Barendagira nagamushigiye. Nari ubwo ndahita njya kumureba, noneho nibuka ngo ndore vuba vuba ndahita nkanyarukira njye kuzana kwa turiya udukisi. Kandi papa nawe wajya ubugoyi kaze none izi ngwate ebyiri waza kumereza n'isogo zidodesha kubana n'ibigabo by'ibisinzi Imana. Endagire. Kubana n'ibisinzi Imana sangize no mu gihugu tuzakiza. Pasiteri basha komera pasiteri we wacu. Komera mukristo wanjye. Nibyo nese amakuru y'iminsi? Amakuru ni meza, nandi usanze nandi kuvugana n'abakristo tugiye kujya gusenga. Nanjye ubwo rero nanjye kudodesha inkweto rero nese ngugiye. Nanjye ngiye gusenga. Nari ikintu nari ndi gushaka rero papa. Papa yarananiye ni ukuri bakiri kunyara hejuru. Nshaka kukinsengera kikakiza. Umva isiko ngewe guno munsi naraye ko nda mukristo urara adakijijwe, yaba no ku isi yose baramenya ko nitwa pasiteri Gashumba. N'umukristo we bwawe ndabizi, ndabyizeraga koko. We pasiteri we ndabizi, ariko rero ndore cyane kiri kunyaraho mu nusa kijidumbura mu kanya buriya mu cyo kwivovota. Kunyaraho? Kiri kunyaraho. Mure ko nzamukubitisha amasengesho kandi azabibona. N'ubundi rero wenda akari cyo ngwemerera gasa. Ubwo rero rero ikintu cyo nshaka tugiye gupanga, sibyo? Ubwo ejo bundi kigiye hari ahantu ndabizi wowe kujya, wowe ubura ubasha ujya no gusenga bitewe nuko utuntu ubagamo ni utwo gusenga nyine. Ko gusenga nawe urabizi ndakijijwe. Kuwa gatatu uzaze kumusengera. Kuwa gatatu nzaza kumusengera kandi azarara akijijwe. Numwe kandi naribyo nawe ngo mbona nanjye narigiye kudodesha kandi, ariko cya papa rero gikunda kubyuka mu gitondo kikanyara mu kadobo, uri kumva? Ubwo rero utwo tuntu. Kugira tuzagitungure ibyo bintu uzabikibwira mu gitondo rero, bitewe n'uko ukibyuka gahise kunyara mu kadobo, uzakibwira sha waraye uri unyaye mu kadobo sha. Ingo Mana yabinyeretse. Imana yabinye Byose. None uhita unabikibwira. None hari ibindi gikunda kunywa n'agacupa. Ehe, none uhita unakibwira ufite n'agacupa mu ikoti kandi kirakagiraga. Nzabikibwira. Ubwo rero nujya kwemera pasiteri wewe na wa mwuka wawe byose bikorera. Bose. Ubwo rero Nikuvuga indimi. Ntari Hemani bash hemani. Ubwo kutirega pasiteri ntari ngo nawe Nanjye reka. Inzoga nyiramuyumbo yazanye ni ukuri kw'Imana ni urwa butunda. Kumva ukuntu imezera. Komera cyane. Muze. Amakuru? Na. Nturi kukamwaho? Muze utanzuhuje ni ukumanza wasoma. Ariko mwana bafite cakamwa. Utari wanansuhuza. Amakuru ushiga imishiga. Muze. Aha hantu urahamenyaga? Kuri kunywa kurusha nyiramuyumbo. Oya, uretse. Amakuru usiga akazi. Ni meza, amakuru ni meza. None se utaje gucamo? Byaje gucamo, reba ndi kunywa. Uretse. Ubu nsho ariko nanjye mfite icaka. Rero kamubwire. Idashomwa mwa. Muze. None se ubwo hari akandi gacupa ko urashyiramo ko ndi kubona uri kunywa cyane? Kari amafaranga gari gashize nakanari akaniko nari nsigaje. Ngo usigaye urakora mu garaje? Nsigaye ndakora mu garaje, ubwo gutya mvuye gukanika. Uvuye gukanika? Niko bimeze. Ndamuze ntabwo twabanye nabi. Twabanye nabi mwa. Urukumva ukuntu imeze? Rwabutonda pe. Uno mukecuru asigaye arenga neza kabisa. Wa mukecuru ariyashi? Hapi yaranyarukiye ku muhanda. Yagiye ku muhanda. Noneho ubwo ngubwo. Yaranyarukiye ku muhanda kabisa. None se kamubwire bya bikobwa byabona guca birimo. Ubwo by'uwo siko byigize nabi, dore kimwe gisohotse hano sinzi ahantu kingana. None se ko nadahuye naco? Uturutse? Turutse muno guca hahandi inyuma. Cyo kimanutse hano hepfo. Agafite n'imibuno mwa. Niko bika agikobwa nanjye iyo ngirebye numvaga. Uretse ariko dindasho mukomeje umbwire. Ijute mwana wa mama. Kuri kuyimaramo wawe. Reka umuntu aba afite icaka. Soma gake kano katugeze nimugoroba. Cyo paremwe urakomba ryakirije abagabo. Ndandi mafaranga mfite. Ariko ubwo b'abakobwa rero. Kosa umuntu yarebamwe agasanga harimo kimwe umuntu agatekura. Reka nze nsohoke ngurebere ahantu kiganye. Kindebere. Reka nze ndikurebere. Muze usome witonze. Ndagira akabasanga nakaroboye. Ubwo bundi ko ndi kubona cyaheze. Ijute mwana wa mama. Ubwo wakigendera n'ubundi. Mubesheje ngo mfite hano indaya. Kandi indaya tuzabonana kuwa gatatu. Badango kirambonera. Ibi bintu wabyikorera. Nzaruwa n'umutima uje Uwiteka Bimeze gute mugingo? Wowe se uturutse hehe none? Niko shaka utari kumbereza amafaranga ganjye. Jewe ngurimo amafaranga gawe. Ewe ga nizina ry'Imana ngiye kugukubita zino nzoga zose wanyweye zigiye. Ariko ubwo uza kundumbiraho. Ariko wa mugingo wanze kumbereza amafaranga ganjye. Wandikura. Wanze kumbereza amafaranga ganjye. Yice. Ngiye kukwicira hano wa mugingo. Yice. Ubundi wararahiye kuzanyica. Yewe nyica maze kwisomera agacupa kawe. Wa mugingo. Nakubwiye wa mugingo. Mutabare. Mutabare we. Urabereza amafaranga ganjye. Urabafaranga mfite. Urabereza amafaranga ganjye. Ntabwo mfite we. Ntabwo nzaga kwejo. Urambetse amafaranga gahe? Iwe. Ukwezi kubaye kingana ute? Iwe mbabarira we. Ashizwe kingana ute? Ujyaye amafaranga ganje. Mbabarira we. Urakampereza ntabwo urakampereza. Ndakakuhereza we. Gira vuba. Napfuye we. Ubwo busaza bwawe nawe wabunzana. Urakampereza. Urampereza amafaranga ganje. Urakampereza. Urampereza amafaranga. Mbabarira we. Ayibona kwita. Ari. Bana we. Baranyishe. Yana yibye baye mama. Ayiwe mana we. Baranyishe we. Ayiwe. Nomenya ko narakubwiye wowe tuka tutaye wamase. Napfuye nuko bikwima. Tubaye igikoni cy'abazamu. Uye nakitana nakubise nuko ari kwimana. Ubukoke bwawe. Uyu munsi wamenye mu masenga nuko ari kwimana. No n'amaguru bagashiye rwose. Aho se wowe waguze. Ntabwo nashobora kugenda. Kubibona. Ntabwo uri kubibona. Ariko Bana we Yesu. Cyangwa niki papa kimeza gutya songoko wagendesha nukuri mpuye na satani yamuye na satani munzira arakubita reba ugiye kumena icupa ryawe arandatamura nukuri kwimana n'amaguru gawe ashyira mu goti ryawe inzoga yanjye yo nirahari karikora kwiramira ngo inyinyi icupa yanjye ntabwo yari tugende dutahe icupa yanjye umane asa sinakubwiye ngo ujye utaha sinakubwiye ngo ujye utaha arankubise inyana yebwe arankubise ariko ndamuhushije mbese tugende nyina w'umugabo se none uramuzi uramuzi kirakubise noneho nikigabo kinganisha cyane wase tugatasha buri reka nigwe ukuri kw'Imana jemara papa nizajye Imana kandi ndaguta hano wowe ndi mugezi kandi arigenda kureka ahantu se wese watu watengo rucupa uri watu wacyasize isana gufasha igicupa ingubite papa wagaruka ko uri mubi reka nahiyicarire papa kandi nawe nanakubwesha Imana yanjye Haleluya Haleluya komera pastor komera sa muyoboke wawe bimeze bite se komera mwana wanje Nese ngo bimeze gutera? Ni sawa. Igihe kinini. Igihe kinini cyane. Nakubona nyine ndore nanjye mbuye ni naviye nawe. Bana eko komera muze. Urakomeye muze. Amagufa rwose bagaranda kuki. Muze. Impamvu bagukubise ni iyihe si inzoga zawe? Ndakibwira ngo tujye no gusenga dufate. Muze, jya urayoboka inzira y'amasengesho niyo nziza. Dore ngubu nanjye bandi pasiteri Muze uri kuvuga ngo ndi kubona imbere yawe Imana iri kunyereka nutava mu nzoga uriya mugabo wagukubise ahubwo azakwica. Anyica ko pasiteri nawe uri gutanga. Imana iri kubinyereka none ubwo icyabyemeza ni uko wayoboka inzira y'amasengesho ugasenga reka ngusengere uve mu byo urimo uyoboke ijambo ry'Imana. Ni ukuri pe ndahitangijwe ni Bibiliya ziguraga ngayo. Bibiliya ni makeya mu nzengero zacu wifashe neza twanayiguhereza. Ndakubwiraga ngo ube mu nzoga reba kanakubwiye ko ejo ko ari umugabo wakubise waramwambuye kandi ndakubwiraga ngo wishyure amadeni gawe senga ubwo sinakubwiye. Reba byose ababizi bura pasiteri bura agiraga ibintu by'imyuka. Reka ngusengere Mana umutabare umuhereze umugisha kubera umukozi wawe yemeye guhinduka rwose turashimira byari ibyo Mana urakoze uhabwe icyubahiro. Amen. Amen. Uriya rero ubwo papa ubwo wenda nanjye nagenda najya n'indazo wenda buri mu gitondo buri cyapfa kinahindutse ubwo nahindutse najya nirana uzahita uzivaho burundu yoboka inzira z'amasengesho. None reka nzacamo akanyuma. Reka.